你会想起阿秋，你有推开的热浪，伊咪爸爸罗尼亚，阿卡图苏扎纳西。Tubahaye ikaze mwebwe mwese mukunda kubana natwe ku Kwizera Yesu TV Clima bajimahe ndahari namwe murahari tubagirira ikizere turabakunda cyane kandi turabemera inkunga yanyu kubana natwe biradufasha kubona ikiganiro kikugezeho ukagereza nabandi bitwereka ko rwose kwamaza ubutumwa bwiza kugeza ibiganiro byacu cyano hino namwe mubigiramo uruhare turabashimira cyane turabasuhuje aho muherereye hose uyu munsi twongeye kugarukana izindi mbaraga andi mavuta Kwizera Yesu TV yagambiriye ko yagibagezaho byinshi bitandukanye ibyo abantu bibazaho ibibazo biri mwiyobokamana ese byamera gute kuri uyu munsi uko mutubona twabatumiriye abantu rwose abakozi b'Imana barabibwira ariko agiye kutubwira byinshi bikomeye ku ntambara zikunda kugaragara hagati y'abahanuzi n'abateolojia abantu bize teoloji n'abahanuzi ni ntambara habamwe intambara hano dufite abagiye kubitubwira mukanya gato turabereka uhagarariye abize teoloji uhagarariye abanyamwuka mu byukuri abahanuzi tugiye kureba ese bapfiki aha mbere yuko dutangira yenda tunababwira muri bombi ngiye gusaba babanze badusamure mu isengesho ninde muri mwe uradusengera mana yacu mana data wa twese uri mwijuru mana ishobora byose izina ryawe rirera ni ry'ubutware ni ry'ubushobozi ni ry'imbaraga ni cyubahiro ducishijwe bugufi izina ryawe rishyirwe hejuru twinjiye mwami muri iki kiganiro kijyanye n'umurimo wawe turagusabye kugira ngo ku mpande zombi ntabaritwe ahubwo izina ryawe abaryo rihabwa icyubahiro kandi abantu bose bateze amatwi bazacyumva n'abari kutureba abari hirya no hino ku isi hose mwamira ijambo rigiye kuvugirwa ngaha ribagirira umumaro mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen amen murakoze cyane mwatangira mwibwira abakurikiye Kwizera Yesu TV muri aka kanya kandi tunabahaye nikasi murakoze cyane turabasuhuje mwese abadukurikiye hirya no hino haba muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda n'ibindi bihugu bitandukanye aho mubasha kutwumva mwese aho muri hose turabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amazina yanjye nitwa Gasana Deo ndi umukozi w'Imana ndi umpastoro nkaba n'umuhanuzi mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu tugiye kuganira uko umwuka w'Imana dushoboza murakoze uri umubyeyi ndi umubyeyi ufite abana n'umudamu murakoze cyane turamwakiriye bishop murakoze cyane papa muraho neza muraho amakuru ni meza Clema twishimiye kubana namwe natwe twishimiye kubana namwe uno munsi wa none wabwira abadukurikiye ubu ngubu muri mwitwa bande umushumbye he mushinzwe iki mubabwira njewe nitwa Apotre Manoah nyobora itorero ryitwa ngo ni CPG Communauté des Églises Pentecostes de Jérusalem rikaba rikorera mu biyaga bigari mu bihugu duhana imbibi byose epuis ndi umugabo ndubatse mfite abana batandatu n'umudamu twashakanye tukunda nkunda cyane nkunda cyane cyane ya mumaranye imyaka ingana tumaranye imyaka myinshi nka 30 ya hamwe nibyo ngibyo mu byukuri natwe turabasuhuje abadukurikiye bose hirya no hino no kuri radio namwe turabasuhuje mwese abadu TV mwese turabaramukije turabasuhuje mwegere tuganire tuganire kwejuru y'abateolojia n'aba hanuzi turashaka kubibagezaho tubibasobanurire neza namwe mubimenye mu bikurikire rwose turagerageza uko Imana idushoboza Imana ibaheze umugisha arakoze cyane ni apotre undi ni bishop ndabesha oya nibyo nibyo Gasana Deo arakoze cyane ngabo rero abagabo abakozi Imana Imana yahagurukije bagiye kubana natwe mu Kwizera Yesu TV hari ibibazo bimaze kugenda bigaragara hirya no hino mwiyobokama
imana cyane cyane iyobokamana rishingiye ngo cyo bita amatoro n'amadini ya gikristo ubwo ni babandi bemere imbaraga z'umwuka wera pentecotisme mu byukuri nkuko twatangiye tubivuga intambara ziba hagati y'abanyamwuka ndetse y'abantu babahanuzi nabize teoloji mubona ziterwa n'iki reka duhere kuba teoloji abateoloji ni bakunda gufata umwanya munini cyane badashaka kwemera abahanuzi ibi bintu bimeze gute kuri wowe mu byukuri titwanga tituza twanga kwemera abahanuzi turabemera pe ariko hari ikintu kimwe tuza tugerageza kubabwira ngo ni mugende gutyo umushumba n'umushumba umuhanuzi n'umuhanuzi abateolojia turiga twagira ubwenge ndetse natwe tubamwe abahanuzi timuga mwibwira ngo niyenda abahanuzi bari ukwabo n'abashumba bakaba ukwabo abashumba burya nabo ni abahanuzi nabo barerekwa ikintu kihari icukuri nuko tugerageza kubagarura kimwe n'abandi ba Kristo bose imbano zikorera mu itorero nyinshi hariho abadiakoni hariho abanuzi mu itorero ashobora kuba mu abanuzi batanu cumi ariko nanone n'abadiakoni n'abaririmbyi n'abavugabutumwa abo bose ni impano zikorera mu itorero ariko umuhanuzi wagira umuntu umubwira ariko bizaba byiza ndi yuvugana n'Imana ariko bose siko bavugana n'Imana tituzemera kuko bose bavugana n'Imana abateolojia mwe ntimwemera ko bose bavugana n'Imana bavugana n'Imana none se mwebwe abateolojia muvugana n'Imana mwebwe murerekwa twebwe ni dushobora kwerekwa ariko tugendera ku ijambo niyo twokwera ndiye berekwa muntu abagendera no hari ibintu bavuga ngo Imana yavuze Imana yavuze ndiyo twemera kuko Imana izivuga pe kandi twemera n'abahanuzi ariko ariho ahantu hamwe bataza bashaka guca bugufi ngo buzuzanye n'umushumba bagashaka kuja hejuru y'umushumba bavuga ngo Imana yavuze icyo nicyo kintu tutaza tushaka ngo tituza twanga tuza dushaka kubabwira ngo nimuze muvuge ibyo Imana yavuze tuzumve tubigenzure tubirebe nimba ari ibyo Imana yavuze ahataroho nakirizi mutumikiye mu byukuri abahanuzi turabakunda n'impano zubaka itorero n'impano twemera muri bibiliya usomye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa umwuka wa pentekoste itorero gutangira umwuka w'imana waramanutse soma dusomye mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ni bice bibiri umurongo aha umunsi wa pentekoste usohoye bose bari bari hamwe bahuje umutima umwuka w'imana urabamanukira donc tiwamanukire bamwe gusiga abashumba urakoze tukiraho apotre manoa ndumva bitsindagira cyane kandi kurabivuga neza mu kinyamurenge kinyamurenge bazabamenya kuvuga reka nkubwire ijambo rihari abapentekote twese twuzura umwuka w'imana tukiraho rero abateolojia ariko tukiraho banza umbwire mwize teoloji mwebwe apotre mano mwize teoloji neze teoloji narayize rwose narayize singiye kuza kukwihayira amashuri nize ariko narayize menshi cyane bajya bambwira ngo warinigishije muri za kaminuza narigishije kuri za secondaire mu mateolojia narigishije nari umudiretere w'amashuri ibyo byose narabikoze ariko hamwe n'ibyo ngibyo nabaye umushumba kuva kera muri 87 nari umushumba ari umushumba muri 87 nabaye umushumba hagati abateolojia mbere yuko twinjira kuri uyu urajya mu cyiciro cy'abahanuzi Bishop Deo abateolojia intambara zanyu zihoraho ati aba bantu b'abahanuzi ntibize ninjije ibyo bavugane babizi nta nimbwo twemera ko uriya mwuka ubari mu w'Imana kuki mubapinga mubarwanya munashingiye kugaragaza ko batanize mu biterwa n'icyo abateolojia no ababivuga gutyo barabesha reka nkubwire ntabwo tuvuga ngo abahanuzi ninjije oya ni urugingo rw'itorero twemera mu itorero kandi twemera pe ariko tibaza bashaka guca munsi y'ubuyobozi bw'itorero bashaka kuvuga ngo Imana yavuze agashaka kuzamuka kuja hejuru y'umushumba no kumva ko niba bavuze Imana yavuze ntubyemere ndonge ashobora kuvuga ngo Imana yavuze ariko nabanza ace bugufi azabimbwire kuko buriya umubyeyi mu itorero n'umushumba
ugaye umushumba sinzi abuho bahaye kuja zitadire kuko niwe muvyeyi witorero umushumba sasa reka maze mbaze mbagusobanura neza buri umushumba ni umuvyeyi witorero iyo giye kuza gukora ikintu cyose mu nzu ushitse mu rugo cyangwa se mu itorero ugashaka kugikora udaciye muri bwa buyobozi administration igomba gukora no muvyimana buryo imana igira gahunda donc umuhanuzi wagashaka kuvuga imana yavuze na pastor ashobora kugirwa inama n'umuhanuzi ibyo turavyemera ariko hamwe nibyo ngibyo nace bugufi nimba ari batanu nibagire gahunda noneho nimba imana ivuze ivugiye muri uriya niba bivuge baze begera umushumba koze cyane ubwo imana ubwano itegekwa na nyirayo urakoze apotre manoa bishop gasana dewo umuteoloji aravuze amwumvise aravuze barateje baravuze namwumvise bamwumvise mu byo kuri wowe abahanuzi bavugwa huko mukoresha igitugu mukoresha imbaraga zo kuvuga ngo umwuka wera abakoreyemo muravuze mugashaka gupinga izindi nzego zigize urugingo rw'inzego zitorero mugashaka gupinga mugashaka mbese mukumva ko mufite iyo power ese koko niko mubikora ese yo abahanuzi yo muvuga ngo abateoloji barabangamira ntabwo barabarwanya mwamubona bishingiye kuki murakoze cyane ngiye uko mbibona icyo ni nacyo kibazo dufite cyane cyane mu buryo bujyana n'abakozi b'Imana hari ikibazo kijyana no gupingana cyangwa se kudahuza kutumvikana mu bijyanye n'umurimo w'Imana ni ukuvuga ngo mu bijyanye n'uyu murimo umwuka w'Imana yatanze impano nyinshi ariko azitanga kugira ngo zose zigirire umumaro abitorero ndetse n'abandi bose bazabasha kwizera izina ry'umwami wacu Yesu Kristo abo nabo babashe kungurwa n'iyo mpano Imana yatanze kuba umushumba ni impano y'Imana kuba umuhanuzi ni impano y'Imana nibyo nambabwiye nti kibazo dusigaranye cyangwa dufite nuko izi impano zihora zikomana zihora zirwana ni impano zitajya zishyira hamwe zihangana abashumba bararemera bakavuga uti twebwe turi abantu bakomeye tuyoboye abantu benshi kandi koko birumvikana n'abo bayoboye abahanuzi barimo bo bayoboye abahanuzi barimo ariko uyu muhanuzi agera ku kindi cye kurundi rwego umuhanuzi agera kurundi rwego arenga agataruka agasimbuka akarenga bwa buyobozi bw'itorero kuko avugana n'Imana umuntu uvugana n'Imana urumva umuhanuzi avukiye mu itorero ari mu itorero ariko yakiriye izindi impano y'Imana muri we agize umugisha wo kugira ihishurirwa agize umugisha wo kuvugana n'Imana kubona ibintu umushumba atabona umuteoloji atabona bivuze ngo yo hajemo teoloji hakazamo n'umwuka w'Imana Imana ivugana n'umuntu wayo bikora ikinyuranyo nese teoloji yo ntago ari umwuka w'Imana ntabwo Imana ubamo teoloji habamo umwuka w'Imana kuko Imana niyo yatanze ubwenge bwo kugira ngo abantu bashe kwiga bajijuke ndetse bamenye ariko bikanyurana binyurana bite teoloji ni ukwiga umwuka w'Imana akuzaho muri make teoloji ni ubumenyi umwuka w'Imana ni impano umwuka w'Imana ni impano iza ku muntu atayisabye ikazi kamwikubitaho agatangira guhishurirwa agatangira kumva ibyo abandi batumva agatangira kubona ibyo abandi batabona noneho yatangira guhanura pastor uti urakorera munsi yanje ubwire umuteoloji turi n'umwuka wera twebwe abahanuzi twatangira guhanura pastor ati reka ati ibyo bintu mubikuye he mubivanye he kubera iki teolojia n'ubuhanuzi bikora ikinyuranyo umuhanuzi aravuga uti ngiye mpishuriwe mbonye kandi nditegereje mbwiwe n'Imana ibizaba kandi ubivuga uvuga n'indimi nyinshi uvuga mu ndimi ushyira mu ndimi uvuga uti ngewe mu byukuri uko mbibonye ndarebye nditegereje ndarebye mbonye hano hantu hari ikibazo ubundi mu mpano duhabwa n'Imana mu buryo bwa gihanuzi ni impano zicukura ni impano zimenya ni impano zireba kure kuko impano y'ubuhanuzi ihishura ibihishwe tutikira aho byose bikumvikana bishop urumuhanuzi
ati tugera ku rwego rw'uko twe tugera duhanura tuganira immediately n'Imana Imana tukavugana nayo ikatwereka ibigiye kuba kandi ibyo Imana ibibereka ntibyereka umushumba ntibyereka umuteolojia ati teolojia n'ubumenyi twebwe n'impano kandi dituma tubona ibyo abandi batabona none urajya ubona abahanuzi mu byukuri ubwo buryo butatuma mukorera mukoresha igitugu muvuga ngo koko umwuka yavuze atavuze bo ntabwo mbona ko ari bwo buryo bwatuma dukoresha igitugu ahubwo mu busesenguzi bwanjye nk'umuhanuzi mbona ari bwo buryo bwiza bwadufasha kugira ngo twubake umurimo w'Imana aya makimbirane ari hagati ahora hagati y'abashumba n'abahanuzi agatandukana buri muntu wese akamenya ko muri iyi impano ahabwa n'Imana ari impano ifite umumaro ku buzima bw'abantu benshi ku buryo umuntu adashobora gukinisha iyi impano yitwaje ko ari umuhanuzi ngo agenda avangavanga ibintu cyangwa pasiteri kubwo ko ari pasiteri cyangwa yize teoloji agenda avangavanga ibintu ubundi twebwe nk'abantu zitwemera ko umwuka w'Imana ari uyobora itorero ry'Imana kandi itorero ry'Imana ni itorero Yesu Kristo umwami wacu yacunguje amaraso y'igiciro cyinshi ku musaraba izi mpano rero uburyo bwazo uburyo zigomba kubana buri muntu wese agomba guhagarara mu mpano ye akamenya ngo ngende umushumba uyu nguye agahagarara mu mpano ye akabazi ko ari umuhanuzi ndetse izi mpano zose zigafataniriza hamwe guhesha Imana icyubahiro ndetse tukiraho Bishop Deo Gasana ati twebwe turabahanuzi ku rwego rwo guhanura ku buryo tuganira n'Imana tukabona nibyo abashumba cyangwa abateolojia batabona urumva abateolojia muzumvikana kandi aribo bahabwa imyanya y'ubuyobozi kubera ko banabyize urumva muzahuza bo nibo bahabwa imyanya y'ubuyobozi kubera ko banabyize ariko yugiye yo tugendeye mu byanditswe kwiga koko ni ngombwa kandi umuntu wese yabishyigikira natwe abahanuzi harimo abize ntabwo twese ariko turi nkanda bigira bitabo tukiraho se mwebwe mwaragize amahirwe yo kugera mu ishuri twarayagize twagize amahirwe yo kandagira ku ntebe y'ishuri nabwo nubwo Imana yatugiriye mwize teoloji cyangwa izi bindi natwe twabashije kwiga teoloji ahanini niho twakomereje urakoze cyane tukiraho rero barasobanura ibintu bitandukanye ubuhanuzi ati umuhanuzi wasekaga cyane ari kuvuga wasekaga iki apotre wasekaga iki nuko ndaseka wayiseka ndaseka cyane kuraseka guseka nuko ari kuvuga ngo hari ubuhanuzi buzamuka bukarenga ubushumba none kuraseka hari umuntu uzukura hari igitugu kiza gikura kigasumba ijosi none karabaye urutugu ninde ijosi ninde hari umwana uzukura agasumba umubyeyi donc buriya umuhanuzi ni urugingo rw'itorero n'impano zikorera mu itorero umuhanuzi umuvugabutumwa umukorari umudiakoni abo bose ni abantu bafata n'urugingo rw'itorero bifatikanyiriza hamwe kubaka umubiri wa Kristo cyangwa se kubaka itorero ariko umuyobozi ni umubyeyi umushumba buriya nta buyobozi bose butava ku Mana kandi buriye gituma biga bakaja no kwishuri no kugira ngo ibyo bazakora byose nabo babyige babishyire mu bikorwa ibyo bize bareke gutandikira gihango icyo bize bagishyire mu bikorwa wa muhanuzi nawe niyumve naje inama n'umushumba nace bugufi agirwa inama ariko mu mwanya agira kuvuga akavuga ati ariko njewe ati njewe maze kurenga umushumba nico gituma nasetse Nita kituma nasetse mvuga atari kose ni gute umuntu aza kura agasumba umushumba buriya bose dore no reka maze kubwire noneho buriya mu itorero hashobora kuba abahanuzi 10 20 kandi bose barahanura bose bavugana n'Imana ese Pastor Deo Bishop Deo ese mwese muhanura ukuri Namubajije mwese muhanura ukuri twese mu bijyanye n'impano z'ubuhanuzi uhereye kera kose kugeza na bugingo n'uyu munsi ni nacyo kibazo dufite habonekamo abantu bahawe impano y'Imana y'ubuhanuzi
koko bagahanura bayobowe n'Imana. Hakaba n'abandi bantu baza bakabyiyitirira bitewe n'impamvu runaka no bakaza bagahanura. Ariko ibyo byose bigira ikinyuranyo. Bifite ikinyuranyo, umuntu uvuganye n'Imana ibyo ahanuye birasohora kandi abantu babirebesha amaso. Umuntu wabeshye Imana yahanuye ngo murakira abantu barapfa, yahanuye ngo barapfa barakira. Rimwe na rimwe uzumva bajya bahanura ngo uzabyara umuhungu akabyara umukobwa. Rimwe na rimwe uzumva bikora ikinyuranyo, kandi ntabwo ari twe duhuye nabo. Twebo muri iki gihe na ba Pawulo bahuye nabo, ni muri Bibiliya babayemo, babayemo baragaragara, kuko Pawulo yagiye ababwira uti abahanuzi b'ibinyoma mubirinde, ndetse ba Petero haraho bageze bangombwa yuko babona nabo bibayobeye kubavangura n'abandi babaza umwami bari bafite amahirwe akomeye cyane. Nabaza ati mwami, aba bantu twababwirwa n'iki? Yesu ababwira uti muzabamenyera no ku mbuto zabo, nibwo uzagera gutyo ukabona imirimo yabo inyurana. Imirimo ya ku mbuto zabo babamenyera ku bahanuzi gusa cyangwa n'ababateolojia nabo bamenyerwa? None si mbuto ndagirumva imbuto ari rusange? Imbuto muri rusange ni rusange ku mukristo wese, yaba umukristo, yaba umuteolojia, yaba umuhanuzi. Imbuto ni ingenzi mu buzima bw'umuntu w'umukristo uri mu rugendo rwo kujya mu ijuru. Ariko mu bundi buryo, umuntu wese yahagaze mu mpano ye, iyo mbuto ubundi iravuga. Hano Apotre Manoa aravuga ati nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi. Aremeza ko ababize teolojia nabo bakunda kubamba bashumba aribo majosi, hanyuma abantu zakabura rutugu. Niko byumva? Mbo ntabwo ariko mbyumva. Ntabwo ariko mbyumva, kuko urumva we mu rwego rwa gishumba aratsikamira umuhanuzi. Umuhanuzi aramwicaraho, muri make ari kwambura umuhanuzi ijambo. Kandi ni ukuvuga ngo ijambo umuhanuzi arihawe n'Imana. Twebwe titubasikamira, ahubwo tubagaruza inkoni ya gishumba, tukababwira ngo mwabahanuzi. Oya, turabagaruza inkoni ya gishumba, tubagarura neza, tubaroza mu bwatsi bwiza, tubaroza ahantu heza, tubagira inama n'abana bacu. Donc mushumba ni umubyeyi mu itorero. Abantu bose abagaruza ya nkoni y'amahoro yo kubabwira ni muze bana banje tuje inama. Buriya umushumba, umushumba mwiza tagira igitugu mu itorero. Umushumba mwiza atagira igitugu, yaba umuhanuzi, yaba urumfite amakosa, yaba arameze gute, tubagaruza ubugwa neza, twamara tukabicaza tukabagira inama. Umushumba ni umuntu ugira abantu inama, ni umubyeyi. Hamwe n'ibyo ngibyo twabwira abahanuzi nk'aba ngaba, tukababwira ati ariko nimuze hano tuje inama. Uriya yahanuye, uriya yahanuye, uriya yahanuye, n'abashumba barimo abahanuzi. None se ibyo uri kuvuga ubitondekanya ubitatanya urabibona makavuyo se? Sasa nkavuga ati mu by'ukuri si akandi kavuyo, ahubwo ntibashaka guca bugufi ngo bumvire umushumba, buzuzanye n'aba teolojia. Urumva baba teolojia barize, n'abahanuzi turabemera, barahanura ibintu by'Imana bakavugana n'Imana pe, ariko hari bamwe bavanga akaba yose inya n'itorero wa kuribona. Nico gituma turaduhaguruka yatangira guhanura ibintu bitari byo twamunyaye, ibitari byo bishingiye nk'ibiki cyangwa ahanura ibi kubera icyo bavuga ngo ntago aba ari byo kandi uterekwa. None se niki gituma umushumba aterekwa? Twebwe tuba dufite vision, tuba tubareba tukavuga ati ariko mu by'ukuri biri ari kuvuga ko birubaka biriya bishobora gusenya. None se abateolojia murabyiga? Namwe mwiga kwerekwa, murerekwa mwebwe cyane cyane rwose, turabyiga turanabisengera, kandi natwe turimo abashumba berekwa cyane. Se kwerekwa barabyiga cyangwa ni impano y'Imana? Impano y'Imana ariko nabo barayifite, si uko bariya abize teolojia badafite iyo mpano. Ndetse abenshi abashumba benshi n'abahanuzi, ariko hamwe n'ibyo ngibyo nta mpamvu n'imwe yo kukubwira ngo nzampanura cyangwa simpanura. Ntacyo hano twahuye n'abashumba, ni intambara, y'intambara ikunze kugaragara cyane. Naho muri namwe mwibaze bya bihaba, ariko icyo twagira abantu inama ni iki ngiki? Ugiye mu nama se? Ugize ukongera tugize mu nama? Mbere ko tujya mu nama, ariko njyewe icyo nogira inama bahanuzi,
ahari ho hose mu matorero yose abashumba mbanze ngiri inama abashumba nibegeranye bari abahanuzi babigisha ijambo ry'Imana abanuzi nta jambo ry'Imana ribabamo bayize oye twarize abashumba nitwe dufite ijambo ry'Imana kurusha abahanuzi cyane rwose none se barize narago mwize ago mwize theologist abenshi abenshi si ukuvuga nk'Imana yavuze abenshi ni ukuvuga nk'Imana yavuze gusa ariko tugomba kubigisha bose bakaja kuri theology ahubwo theology ni nziza cyane niko byemera mbo icyo rero nicyo ahanini kugeza uyu munsi nicyo kibazo dufite twebwe abahanuzi nigeze kwabwira nti twaratsikamiwe abashumba badushyira hasi ariko ntabwo ariko Imana yabigenye ahubwo umuntu wese uvuganye n'Imana ibimuhaye kujijuka buriya Imana niyijijura kandi Imana niyimenyesha batazi bakamenya bivuze ngo umuntu wese ugize umugisha wo kuvugana n'Imana ahindurirwa ubuzima buriya nabahanuzi natwe twarize kuko twigiye ku birenge by'umwami wacu Yesu Kristo kandi ntabwo ushobora kwigira ku birenge by'umwami ngo ugaragare nk'umuswa ahubwo umwami arakujijura kandi bavuga ko mutize bo bavuga ko tutize ni nayo ntambara ihaba kandi bakongera bakavuga ko mu by'ukuri ari ababyeyi bacu ariko iyo ugiye kubireba usanga atari ko biri ahubwo buri muntu wese yagombye guhagarara mu mpano ye akamenya uburyo bwo gukorera Imana akavuga ngo uyu murimo ndi gukorera Imana wa gishumba ni w'Imana impaye ntambwo ndutundi muri uyu murimo nta muntu rutundi uko nge nabibonye nta nuzarutundi ahubwo umuhanuzi umushumba angana neza 100% nundi wese ushatse kuvuga ngo umuhanuzi angana 100% n'umushumba nshatse kuvuga ngo angana 100% n'umushumba gute bisubiremo mbo impamvu yabyo ushatse kuvuga ngo iki umuhanuzi umuhanuzi n'umushumba barangana 100% kubera iki bangana nge ntabwo mbasumbanya sinambatandukanya ahubwo ndabanganya kubera iki bangana n'ukuvuga ngo umuntu uyoboye umukumbi w'Imana iyo ni impano nabikora neza azagororerwa nabikora nabi azabibazwa kuko nyiritorero ni umushumba nyiritorero mvuga ni Yesu Kristo umwana w'Imana ariko muhanuzi kugeza ubu abashumba n'abateolojiya turaza kubatarukanya kuko n'abantu b'abashumba baba batarize za teoloji tugaruke ku muteolojiya cyangwa keze nubwo ngo umushumba wize teoloji ubwo njye ndi ku myumvire y'abateolojiya paraporo imyumvire yaba mahanuzi ubwo abateolojiya n'abahanuzi arimo jegejege ni jugujugu ni ntambara ni nduru mbese urumva urabona wapata nabikunda ariko bivuga ariko cyane nawe ukuri kubivuga urumva ko nabwo ubwabyo ni ntambara bo baravuga ko aribo bashinzwe gukontrola administration y'itorero abateolojiya kuko no bahabwa no kuba abapastor abashumba barangiza mu byari gukontrola urahagurutse ugiye guhanura kandi ugiye guhanura ibintu bimusenya bisenya n'abashumiye ubu ntacyo byumvamo wowe urumva zabikwemera kandi adutubasha bwo kuguca aho ngaho ntabwo yabyemera kandi koko nta nundi wese wabyemera aramutse ahagaze imbere y'iteraniro ko wamusenya nuvuga ngo niyo mpamvu n'abahanuzi mu bihe byabo byo guhanura ahanini bakeneye kwiga bakeneye kwigishwa nibyo yavugaga kugira ngo ntihabe habamo gusenya ntihabe habamo impano iyo ariyo yose yasenye iyindi mureke tukiraho se kuki aba bateolojiya bumva ko iby'umuhanuzi avuze byose ari ugusenya kuki batumva ko iby'umuhanuzi avuze habamo n'ibyo kubaka aho rero icyo nicyo kibazo uyu munsi dufite dusigaranye nuko umuntu wese ahagarara akavuga ngo nimba ari umushumba ngo iyi mpano y'ubuhanuzi arayicaraho arayitsikamira arayibuza ubwisanzure arayibuza kwinyagambura cyane cyane ko nababwiye ko impano y'ubuhanuzi umuntu avugana n'Imana akamenya umugambi w'Imana icyo Imana igambiriye ku itorero icyo Imana igambiriye ku bantu bayo noneho yaza yagira ngo abibwire umushumba umushumba aticeceka ni njyewe Imana ihaye aba bantu muri make umushumba agahora acecekesha abahanuzi abahanuzi dufite ikibazo gikomeye cyane ni ukuri kandi twiyemeje neza ko tugiye gufata umwanya wo gusenga Imana kugira ngo Imana iduhe ubumwe hagati y'abahanuzi n'abashumba cyangwa mugiye gusenga ngo Imana ivane y'abashumba
oya bize abateologia ntabwo dushaka gusenga imana ngikureho ngikureho abateologia teologia nanye ndayemera teologia ni ngombwa kwiga kuko kwiga n'ukumenya kwiga n'ukujijuka kwigura sobanukirwa ibyo byo ndi mu bantu babishyigikiye ariko icyo mvuga ndebaho nk'umuntu kandi w'Imana by'umwe hariko nk'umuhanuzi aba teologia ni bareke kudutsikamira ariko Bishop Deo urumuhanuzi niko abivuze watangiye guhanura ryari uyu yaravuga ngo baye mushumba muri za 87 iyo ngiye kuwo watangiye guhanura ryari inge natangiye guhanura muri 92 92 urahanura ibintu byagiye bisohora 92 mu kwezi kwa gatandatu nibwo nahawe impano y'ubuhanuzi ku itariki 12 uranibuka ni itariki ndayibuka cyane kuko buriya nta muntu ushobora kwibagirwa igihe yuzuriye umwuka wera icyo gihe nari ngira imana ho umugisha kuzura umwuka wera ni ko guhabwa impano y'ubuhanuzi se kuzura umwuka wera umuntu wese uzura umwuka wera ashobora guhabwa iburirimbyi yahabwa ni ya gishumba n'izindi ariko nge nuzura umwuka wera nahawe ya gihanuzi none se bizagenda gute ko numva naho uvuga ngo abashumba arabatsikamira nawe niko abivuga kugira ngo mwese agire uyu Burundi bizagenda gute ni ukuvuga ngo twese aho bigeze bikeneye ko twicara tukaganira by'umwihariko mukagira n'imishyikirano oya tukaganira ntibaga n'imishyikirano ni ikiganiro n'ibiganiro abantu bakaganira bahuza cyane cyane ko twese dusanga duhuriye ku mwami umwe bakorera Imana natwe dukorera Imana ahubwo izi impano umwami umwe Imana imwe ituma muhangana nuhe mwami nihe Imana ituma muhangana hagataho yitubwire mbo ni ukuvuga ngo twese dukorera Imana Imana dukorera ni Imana data wa twese umwami w'ijuru n'isi akoze cyane mushumba abahanuzi banze biragenda gute muri mwese ni gore ati reka nkubwire abahanuzi n'abana bacu kwiga teologia nta muntu uzuba umushumba atarize ni waba umuhanuzi waba utari umuhanuzi kuvuga ngo ubu mushumba ni ukubanza kwiga hariho condition hariho amategeko agenga imiryango yose mu bihugu byose kuvuga ngo uyobora abantu no kuba warize ukiga rwose ukiga icyo ugiye kuza kuyobora kandi kiri kintu cyose kigira ikintu wigiye n'icyo ugomba gukora abenshi ni abateologia abashumba benshi bafite ama lisansi bafite ama doktora aba ni abashumba twemera n'abashumba bize bemera ubuhanuzi turabwemera ubuhanuzi mwemera kandi mudashaka abantu ariko bahanura turabemera kuko n'abashumba benshi ni abahanuzi ariko hamwe n'ibyo ngibyo kiri kintu cyose kiri impano yose igomba kugenzurwa kandi igenzurirwa munsi y'ubuyobozi bw'itorero bw'aba bantu bize bakagenzura si ukuvuga ngo twebwe tubona abahanuzi ngo ni abantu batize oya titubabona kuko ari abantu batize bivuze mu kanya uhora bivuze ko batize oya si ntabwo navuze ngo abantu batize turashaka kuvuga ngo kiri umuntu wese ashobora kuba yarize droit yarize yandi mashuri cyangwa se yari yanize na teologie ariko akaba umuhanuzi turabemera rwose ntabwo twavuga ngo ni abantu batize oya no tuba tubeshe ariko abantu bize mu kanya wari ubivuze apotre kubwira umunyamakuru navuze kuko abo ngabo cyane cyane abavanga ni abantu batize uko niko nakavuze navuze kuko abantu benshi batubaha ubuyobozi donc umuntu wize n'umuntu utarize ni abantu batandukanye kuno kuyoborwa ni ibintu bitandukanye reka nkubwire umunyamakuru ti wize ibijyanye n'iby'amakuru mu mwanya wabyize wakwica itegeko kandi urizi nicyo gituma nabo mu mwanya ari abahanuzi ni bahanure ariko bafite ubagenga roho wa bwana tima nabi umwuka w'imana ubaha abahanuzi abahanuzi ni bane n'abashumba nibo bakuru nibo bahanuzi bakuru kandi njye numva ngo umuhanuzi mukuru ni bibiliya yes ariko bayoborwa na bibiliya nta kintu twakora cyose kitari muri iyi bibiliya natwe tuyoborwa n'iyi bibiliya kandi nta buhanuzi bwose butari muri iyi bibiliya tuba tuvangiwe ariko tuyoborwa na bibiliya niyo teologie twiga ni iyi bibiliya
n'abahanuzi nabo abahanura bose bamwe bahanura amateka abandi bahanura ibigiye kuza kuba nabo turabemera ariko hariho ahantu hamwe abahanuzi badaca bugufi ni nawo amatorero menshi azagenda guhura n'ibibazo ugasanga ngo kubera kuko yahanuye ikintu kikaba reka tuvuge kuko ndetse ari n'abahanuzi bemewe kandi bahanura ukuri ariko hari wa point d'interrogation akahe barashaka tuhakumvura ya muhanuzi ukunda kuvuga ngo reka tuzatugira conciliation nabo tuzatwicarana nabo twese turaresha ntaguzuresha n'umubyeyi no kuvuga ngo amishikirano bashaka bya biganiro bashaka ntabyo mwakwemera ntabwo twakwemera n'abana bagomba guca mu bugufi bakayoborwa kuko ntabwo twoba abayobozi babiri mu itorero yes agomba nimba ari umuhanuzi nace bugufi nahanura iby'Imana amubwiye naza bimbwire namara kubimbwira mbisuzume tubone kubishyira mu bakristo nimba ari byo gusenya cyangwa se nimba ari byo kubaka shuti wakoze budukurikiye kwizera Yesu TV ibintu birakomeye cyane nawe uze gutanga commentaire yawe izindi ntambara zikunda kugaragara kandi murabona nangaha ntibumvikana tugeze ku musozo w'ikiganiro muhanuzi Bishop Deo urumva ko ntabwo yemera ko mushobora kugirana icyo bita imishyikirano cyangwa se bya biganiro wavuze amaherezo azaba yahe iyi ntambara hagati yanyu amaherezo ni ayahe duha umuti abahanuzi muteje ikibazo byumva ntabwo bashaka ko mumva kuvuga ibyo mwishakiye mutabanje kubibacishaho namwe ati twebwe turi direct n'Imana turavuga uko Imana itubwiye kandi twebwe ijana ku ijana tungana n'aba bashumba urumva muzahuriza ki umuti urabubuke turi no gusatira umusozo papa murakoze cyane apotre Manoa yagerageje kugerageza nk'umuti woroshi avuga ku bashumba avuga ko ari ababyeyi kandi koko nta nuwabihakana ariko uburyo azamuramo abashumba arafata iyi ni impano y'Imana Imana yatanze y'ubuhanuzi akayishyira hasi nibyo nakomeje kuvuga izi nizo ntambara rero duhorana umuhanuzi gihe cyose abwiwe n'Imana akaburaho ahagarara akabura icyo avuga umushumba uticeceka banza uzubimbwire nutabimbwira ntubivuge ndagucecekesheje iri ni ryo hangana rikomeye ry'abatheoloji n'abahanuzi nge rero by'umwihariko nk'umuhanuzi ntanga inama natanga inama ngira nti izi impano zose zavuye ku mana umunyamakuru wigeze kumbaza uti iyo mpano cyangwa si iyo mana mukorera ishobora gutuma mwese mugongana ni yihe nge nagerageje kuyivuga ni Imana data wa twese umwami w'ijuru n'isi ibyaremwe byose yivuze birumva niyo mpamvu rero mu nama ntanze cyangwa natanga nzakomeza no gutanga mugenza abangihumeka izi mpano zombi birasabwa ko zuzuzanya umuhanuzi n'umuteoloji cyangwa n'umushumba izi mpano zikwiye kuzuzanya kuko nizo mpano zubaka itorero kandi zigeza kure umurimo w'Imana mu buryo bukomeye umuntu rero wahanuye wavuganye n'Imana ntabwo akwiye guterwa amabuye nta nubwo yaje ugunwa hanze y'urusengero ahubwo ibyo bintu bakwiye kubyumva bakabyandika ni no mpamvu ubona mu gihe cya kera yusomye nko mu byanditswe byera abahanuzi bahabwaga agaciro ndetse ibyo bahanuye bikandikwa bigashyirwa hariya bagategereza iby'ubwo buhanuzi mu gihe cyo gusohora kwabwo nk'umuhanuzi ugaragara mu gitabo cy'itangiriro witwa Marake yahanuye ubuhanuzi bw'imyaka 400 amenye kizaba mu myaka 400 amenye cy'Imana ivuze kizasohora abanditsi bazana amakaramu bazana impapuro bandika ibijyanye n'ubwo buhanuzi mu mwaka wa 400 akiriho ibyo bintu barabibona Yesaya yahanuye ubuhanuzi bw'ibinyejana 700 amenye kizaba mu myaka 700 abahanuzi si abantu bagomba kubura agaciro bakwiye agaciro kuko Imana yabagiriye icyizere ibahereza impano y'ubuhanuzi kugira ngo ijye ivugana n'abantu bayo ibanyuzemo n'ubure cyahanura ndacyahanura ndi umuhanuzi kugira rero ngo abahanuzi bemere ko bagomba kuyoborwa n'abateolojia bashumbye itorero harakorwa iki murabyemera ntimurabyemera
mbo twebwe mu buryo bujyanye n'imiyoborere yacu mu buryo bwa gihanuzi twemera ko ubusanzwe tuyoborwa n'Imana yivuganye natwe ikatubwira uti nimuhaguruke mugiye kuvuga ubutumwa hanaha mugiye guhanura hanaha Imana ikatubwira uti ni iki mbonye kigiye kuba nimuhanura abantu mabwire basenge ko ariko Imana n'ibindi Imana yabwira umuhanuzi icyo gihe mbona nta handi hantu agomba kubanza kujya kubinyuza agomba guhanura uko ategetswe n'umwuka w'Imana atabanje gusaba uburenganzira wa muteolojia nta burenganzira agomba kujya gusaba wa muteolojia yaba umusaba gute se avuganye n'Imana umuteolojia adahari none biraga biragenda gutugira ngo mwebwe mwumvikane n'abateolojia bashumbya amatorero twebwe tuvugana n'Imana tugiye gusenga Imana tuyiyoboze kubwo imbabazi zagisanga abateolojia umwuka wayo abafate abereke ko ari Imana yaduhamagariye kuyikorera urakoze cyane murakoze ko ayiseka apadre igito wambaye guseka nuko agihagaze kuri rya jambo ryo kuvuga ngo bagiye kuza gusenga ese muradusengera turarwaye none kugosha akabuta senge oya nasenge ariko areke kudusengera kuko ntacyo titurwaye kandi kindi cyongeyeho ntacyo twungura kuri byo ibya kuntuza ku ushaka gutsimbarara se nawe njewe donke njewe nitegeko gute si no turuguzoza ariko ngubwire twebwe abashumba cyangwa abateolojia muzukuri abahanuzi n'imbabaza abana mu 10 mu itorero ntaworeka ngo bahanurire rimwe bagomba kwiga kwiga iki kwiga guhanura apana su kwiga guhanura donc twebwe abate tugomba kubashira ku ishuri ya theology no ku murongo bakiga bakaja ku ishuri bakiga bamara kwiga bakazoza bahanura ariko bakuba hanu ubuyobozi bwitorero ariko tukira aho mushaka banzu reke mbanze kubwire gatoya hari ibintu bitatu ngiye kuza kukubwira inzego zose zo mwitorero ziyoborwa n'umushumba ariyo muteolojia na umuteo ndamushumba tamushumba zubaho atari umuteolojia icyo turatemeza yari watarize teolojia wameza ateze donc iyo kwigisha ibyo atazi twakomeje nico gituma ibihugu byashizeho kuvuga ngo abashumba bose bagomba kwiga anyima odishi umu ryose torero rishumwe n'umushumba uze teolojia yes icyo tubanze tucemezanye uwo mushumba rero niwe muvyeyi witorero riri atorero ririmo abahanuzi ririmo abavuga butumwa ririmo abaririmbyi tusa abadiakoni bose bayoborwa n'itorero bayoborwa n'urya mushumba w'umuteolojia wize wabyigiye uzi kuyobora uzi administration y'itorero administration de l'église administration de l'église na la vie de l'église ubuzima bw'itorero ukunda ubugomba kuyobora na umuhanuzi rero abahanuzi tubagira inama ni bace bugufi bayoboke bumva umushumba bace bugufi nta muntu uzuzamuka ngarutu umubyeyi natwe abashumba tuzakomeza kubahiriza bwa buhanuzi bwabo ariko tubanza kubugenzura reka maze nkubwire nk'ibintu bitatu narimvuze bitatu narimvuze kimwe muri bya bitatu reka mvuge ikindi cya kabiri muri abo bahanuzi bose siko tubemera tugomba kubagenzura kuko hari bamwe bahanura nawe wenyine umuhanuzi yabivuze ati umuntu ashobora kuvuga ngo uzobyara umukobwa bwacya akabyara umuhungu akonga ko wakumvishije wakumvishije aho bakavuga atari ko biriya bintu bigiye kuza kuba gutya ati umuntu arakize bwacya agapfa ariko cyakora bakize upfuye nawe aba yakize ariko ariko bamwe basigara akirukanga kubera kuta babanze abashumba no kwicara hasi bagasengana n'abariya bahanuzi kibababe kure bakabegera kuko begera izindi nzego zose bakabagira inama bakabigisha ijambo ry'Imana bagacya bugufi ya amagambo yose yize nayamanukane amanuka reke kuja muri biro gusa amanuke yike hariya mu bakristo yigishe itorero kugeza igihe arishira ku murongo kugira ngo ritarivuga igituma ubona amatorero menshi acikamwe ibiki nuko abashumba benshi bategera intama ngo bamenye ngo ariko hariya hari ubuhanuzi bumeze gutya hari ubuhanuzi bumeze gutya noneho babahanuzi bakavangira itorero
nico gituma uzusanga abantu benshi abahanuzi benshi bayigira ibyigenge mu itorero ugasanga karashaka no kuzamuka hejuru y'umushumba ko babivuze nubundi ko munganyiza na kwijana ntago bemeye bashaka imishikirano no imishikirano nabande se wabyara umwana wabyara umwana wabyara abana batanu bamwe bakavuga ati twebwe tugi ni kwa kwizamura ariko bo baravuga ko abatabye n'abashumba babyawe n'Imana kandi nabo babyo nase si twebwe twababwirije ubutumwa twamara tukababatiza twamara tukabazana tukabishyiza ku ntebe y'ubukorari bamara bakahuri n'Imana gute se mwebwe ntabyo bibabaho theology murapinga mupinga ubuhanuzi titubapinga ahubwo baza bashaka kwigira ibyigenge no gucamwa amatorero nibagaruke bace bugufi tubayobore Shuti bakunzi dusoje ikiganiro ahangaha n'umuriro wakoze kwitabira ubutumire bwacu ku kwiza Yesu TV Bishop Deo Gasana ukabari n'umuhanuzi murakoze cyane turabashimiye kuba twabakiriye hano mwatwakiriye kwa mwatwakiriye hano turabashimiye Imana ibaho umugisha yego kandi mwahisemo umurimo mwiza uyu murimo mukora Imana izaho bahembera by'umwihariko n'ubuyobozi buri hejuru yanyu bwabagiriye ikizere bukabasha kubaha uyu murimo babwirijwe n'umwuka w'Imana Imana ibaho umugisha aho bari hose namwe mugira umugisha w'Imana ikirenze kuri uyu mugisha Imana izaba iherezo ryiza abatwumvishe mwese muri rusange aho muri hose ku isi hose ababasha kumva ururimi rwacu mu biganiro twagiye tuganira mbifurije umugisha w'Imana nk'umuhanuzi w'Imana mugira amahoro y'Imana kandi murushirizeho gusenga ubudasiba Imana izagenda ibiyereka mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen urakoze cyane kudusoza wowe kugeza ubu uracyakomeje gutsimbarara ati abashumba ni bafite orientation turashoje kuba twakwakiriye hano wavuze byinshi ubyakire gute kuba twakwakiriye ku kwizera Yesu TV mu kuri turabashimiye Imana ikomeze kubaheza umugisha ahangaha tuzoza tubahaza tuhagira abantu inama dore tumaze kugira no tumaze kuba bakuru turabasaza mu byukuri tufite inararibonye ikindi cyongeye turabashimiye pa tunasoza tugira abantu inama kwegera amatorero turashaka kubagira inama mu byukuri turashaka kubagira inama nk'abashumba bashumza amatorero kubwiriza cyane se kwigisha abantu bose kuja ku ishuri no kuza kwiga bijanye n'iyobokamana kugira ngo bazoza bavuga ibyo ibyo bize hamwe n'ibyo ngibyo mu byukuri nta kintu na kimwe dusubiza inyuma mu itorero ntambano n'imwe nk'abashumba tubagira inama tukabagaruza ukuboko kwineza abahanuzi namwe timugira ngo twabaroza kure ahubwo tubagira inama kuca munsi y'ubuyobozi bw'itorero kugira ngo itorero ribabere ababyeyi beza kandi biba bizabagirira akamaro kuzubaha abashumba bababyaye ababyeyi banyu aribo bashumba banyu Imana ikomeze kubaheza umugisha dushimirana TV Kwizera Yesu TV Kwizera Yesu TV tubashimira kuba barashizeho kino kiganiro abashumba benshi bakazoba batanga inama kizingizi zo kuba ku murimo w'Imana ari rwo rwingo rwa Kristo Imana ibaheze umugisha wakoze cyane turashimire mwese mukomeze mugira ibihe byiza ukomeze ubane natwe turagushimiye Bishop Deo turagushimiye Apotre Manoa ukwitabira ubutumire bwacu kandi abadukurikiye baraza kumenya ukumviramo byinshi commentaire turazitegereje kandi rwose ibihe byiza kuri mwese namwe mukomeze mugubwe neza aho muherereye turabashimiye ibihe byiza Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si